twongeye kubaha ikaze bakunzi bacu mudukurikirana ku Ivomo ry'Umuco TV, abari mu Rwanda, mu Burundi ndetse Afrika muri rusange. Ndabasuhuje abadukurikirana muri ku mugabane w'i Burayi, Ububiligi, Ubudage, Ubuholandi, Ubufaransa n'Uburayi bwose muri rusange, za Denmark iyo ngiyo na za Swede baradukurikira, ijwi ryacu rigerayo. Nongeye gusuhuza abari ku mugabane wa Amerika, Canada, Australia, muri Aziya hose ndetse impande zose z'isi turabasuhuje. Tubifurije icyumweru cyiza kuri iki cyumweru ku munsi wa Pentecost nziza kubemera Kristo ndetse no kuri bagenzi bacu b'abayisilamu bagize irayidi mu minsi isize. Tubifurije tugira tuti Idi Mubarak. Tubifurije kandi kunogerwa n'ibi biganiro byacu. Muri iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mugiye kukigezwaho na Sangano Papias. Mu kiganiro cyacu giheruka twaganiriye ku itorero Ishyaka, abari bagize iryo torero ry'abarwanyi b'ishyaka ndetse n'ibyivugo byabo by'ubutwari. Ijambo ikivugo cyangwa se ibyivugo bituruka ku nshinga kwivuga uriwe, ukivuga icyo wamaze ku rugamba, aho wiciye umwanzi, aho wamunyaze iminyago, ukivuga abo wagiriye neza n'abo watabaye, ndetse ukivuga n'imigambi ufitiye igihugu cyakwibarutse. Ibyivugo by'intore cyangwa imitwe y'abarwanyi bivugaga ibyo ku rugamba nyine. Nk'uko nabibabwiye rero, ibyivugo bigizwe n'ibice bibiri by'ingenzi. Hari ibyivugo bigufi byitwa amaningwa cyangwa se iningwa, ni ijambo rituruka ku kajambo bita agafiningwa cyangwa se iningwa, bivuga kigufi. Ibyo rero ni ibyivugo bivugaga mu ngamba, barakariye itabaro bari mu rugamba bari guhamiriza. Hakaba n'ibyivugo byo mu gice cya kabiri byitwa imyato. Ibyivugo birebire byavugaga ku bayobozi. Ibyivugo byavugaga ku muntu witangiye igihugu akakimenera amaraso ndetse akasiga n'ubuzima. Bikaba ari byo bita imyato, ibyivugo birebire. Kwivuga byamamaye mu Rwanda mu kinyejana cya 18 ku ngoma ya Yuhi wa kane Gahindiro. Uyu Gahindiro nababwiye ko yari mwene Mibambwe. Uwabimburiye abandi mu guhimba ibyivugo ni uwitwa Rushenyi mwene Ntoranyi. Niho yahimbye ikivugo cya Rwangizamirara rwa Muhandangabo. Ndizera ko abenshi mwagisomye mu bitabo, kuko nanjye ndumva naragisomye mu gitabo. Uwamwungirije rero akamugwa mu ntege ni uwitwaga Gahunde cyangwa se Gahunde mwene Nyakaja. Ubwo hari mu kinyejana cya 19 cyangwa mu ntangiriro y'ikinyejana cya 20. Hakurikiyeho rero ikivugo gihimbiwe umwami Rwabugiri, cyahimbwe n'uwitwa Biraro mwene Nyamushanja. Ati: inkataza kurekera intwari yabyirukiye gutsinda, singanira ashaka kurwana. Ntabwo ari aho kigarukiye, kuko ni ibyivugo by'imyato, ni birebire. Ubwo ushaka kubimenya yazakurikira
ibitabo akabisoma, hari abagiye babyandika. Ubwo wifuza rero aho yagikura ubwo yazatubaza tukamurangira. Bakunzi beza mudukurikiranye, reka tugaruke gato ku itorero Ishyaka. Nk'uko bigaragara, itorero Ishyaka ryari itorero ry'ibwami, niryo ryahimbye imihamirizo myinshi n'ubu ikaba ari ngenderwaho, tukaba tukihamiriza. Iryo torero ryavutse ku ngoma y'umwami Yuhi wa gatanu Musinga, rivukira i Nyanza mu mwaka w'1918. Bahimbye rero imihamirizo myinshi, ariko kuri uyu mwanya ndagira ngo mbagezeho imwe mu yo bahimbye, ntabwo ari yose. Hari umuhamirizo duhamiriza witwa Ikotaniro, wahimbwe n'itorero Ishyaka. Ikirushya cyahimbwe n'itorero Ishyaka. Imanzi wahimbwe n'itorero Ishyaka. Inganji rero zirimo inganji nyinshi, hari inganji Karago, inganji Rubungo n'inganji Makombe. Ntabwo nzi neza niba izo nganji zose uko ari 3 zaba zarahimbwe mu Ishyaka, ariko inganji ni umuhamirizo w'itorero Ishyaka. Hakaza n'undi muhamirizo witwa Indanguza n'iyindi myinshi. Ntabwo itorero Ishyaka ryabagaho gusa mu gihugu ryonyine, kuko hari andi matorero n'indi mitwe myinshi y'abarwanyi. Twavugamo nk'Indashyikirwa. Indashyikirwa naryo ryari itorero ry'umwami, ryabaga i Nyanza. Iryo torero rero abazi nyakwigendera umusaza Sentore, akaba iryo torero yararibayemo umutabazi. Hari itorero ryitwaga Ibihame, ryayoborwaga na Condo, ryari iry'umwami Musinga naryo. Itorero Ibirusha ryari rikuriwe n'uwitwa Kanyamugenge, ryari itorero rya nyina w'umwami, nyina wa Musinga, Nyirayuhi Kanjogera. Ishyogwe kandi naho hari itorero ryitwaga Indemarugamba, ryari iry'umwamikazi Kankazi Nyiramavugo. Iryo torero habagamo abahanga mu muhamirizo, ndetse ngewe ubibabwira bamwe twarahuye bakuze, ariko bagerageza kudukosora no kuduha umurongo ngenderwaho ku ntore z'iki gihe. Uwo musaza waricaga bigacika yitwaga Semivumbi Simaki. Abo twabanye mu ngamba baramuzi. Akaba ari sekuru w'umuhanzi Rukirigitananga. Ubwo mwamwibwiye ni umuntu witwa Ngarukiye Daniel. Ngarukiye rero nitugera ku gice cyo gucuranga inanga, turakuraritse kugira ngo uzaze usobanurire abadukurikiye, abakurikiye Ivomo TV, ibyo ubuvanganzo bwawe. Twaganiriye kandi uburyo intore zihamiriza, intore mu ngamba. Mu ntore iyo zahamirizaga mu muhamirizo, burya harimo bita kugwa mu nka. Gutanga inka rero haharirwaga abanyamukondo, bakabyiharira bakakaraga umuhamirizo, bagashyiramo ibitandatu n'ibikango. Abanyabikokora n'abanyembembe bakabakira, bagasigasira umuhamirizo, aribyo bita kwakira inka ndetse no kuvumbura inka. Noneho bakayitetesha, bakongeramo imbaraga mu ngamba, ukabona ko hari ikintu gihindutse. Bakaza gukora ibyo bita kwimika inka, aribwo bavugaga bati nta bugaruka, umwana nuwo, nta yindi ntumwa. Bakagwa mu ngamba, mu mbabarire, bakagwa mu nka. Icyo gihe umuhamirizo ukaba uratunze, bakaba barawurangije. Nshuti bavandimwe rero, hari abavandimwe bacu cyangwa se abakunzi bacu bakomoka i Rusizi, batwandikiye batubaza niba muri ako gace
k'ubunyabungo nta ntore zabagayo rwose mwivumbi zo mwengewe kuko twabivuye muzi ko tuzabibagezaho muri ako gace rwose k'ubunyabungo za Rusizi yo mu cyahoze ari Cyangugu hari intore zikomeye naho twavuga nk'itorero ryahabaga ryitwaga Imbabazamahizi yayoborwaga n'umutware Rwagataraka naryo iryo torero rikaba ryari ry'umwami yari shefu w'akarere k'Impara na Bukunzi mu cyahoze ari Cyangugu. Turabashimiye kuba umwanya mwaduhaye wo kudukurikirana kandi twongera kubakangurira gukanda subscribe cyangwa se sabone na like ndetse n'ibitekerezo byanyu birakenewe. Tunashimira cyane abantu bitanga bagakurikirana ibiganiro byacu kugira ngo bahavomere umuco nyarwanda, bakaba barakanze like, barakanze sabone na subscribe. Turabashimye rero, tubifurije kukumya kunogerwa n'icyumweru cyiza. Mukomere, mwari kumwe na Sanganya Patrick.